Mgao wa jamii sadaka kwa Mungu za kuwaelesha watu wa Mungu usijawishiza mawazo kwa Mungu. Yeah.
kwishingira mu itorero zabanawe nkurikije itegeko ry'Imana mu rukundo nkurikije itegeko ry'Imana zabana nawe mu rukundo nkurikije itegeko ry'Imana zamugarukira yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye ubukire cyangwa ubukene ibyaha n'umunezero nzakomeza kuba umwizerwa adashutse gushimira rusange tuzabana kanda kugeza ubwo tuzatandukana n'urupfu cyangwa yesu agarutse kugira ngo itorero rye ryera amen. All I have is yours, oh my love. And my heart is your home, darling. You are the reason to live for, we know my heart. You and I forever, forever. Jesus comes, you forever be my